anyuvaga kantu mugire neza ariko cyane cyane nukuvuga abantu bo hanze tubagirire neza ariko nitugera mu nzu y'Imana ho turusheho. Uri muranyumva kuko abantu ba mu nzu y'Imana kenshi barizewe kandi bo ni bari bujye kubeshya kugira ngo babeho. Uwo muntu wo mu nzu y'Imana yakubwiye ngo nyeneye amafaranga yo kwishyura inzu, nyine nayo kwishyura inzu, ariko hanze yari yakubwira ngo ndapfuye abana banjye baburaye, ariko ugasanga afitemo imibare. Hari n'igihe aba nta n'uwafite, aba igihe nta n'umwana agira kuko azi ko amarangamutima yawe akora ku bana. Uri muranyumva? Yes. None urumva azabeshya benshi, ariko mu nzu y'Imana we nabeshya. Bibiliya ivuze abo mu nzu y'Imana nubwo hari abarimo bitwikiriye babeshya, ariko ibyo ngibyo nibo bazabibazwa, ariko twege twabonye ari abo mu nzu y'Imana. Mugire neza ariko cyane cyane abo mu nzu y'Imana. Uri muranyumva? Rero ni ukuvuga ngo aka kabazo warumbajije, umwana agomba guhagarara mu nshingano ze mu rugo, n'umubyeyi agahagarara mu nshingano ze mu rugo. Kereka hari ijambo umukozi w'Imana Revera Dr. Antoine Rutayisire aherutse kuvuga ngo umwana ashobora kugusaba, umubyeyi ashobora kugusaba ibintu udashobora gukora. Yatanze urugero, aravuga ati n'umwana wari umubajije ikibazo kuri iki cyanditswe kiri mu Efeso, aravuga ati nk'urugero umubyeyi ashobora kuza akakubwira ati mwana wanjye reka akazi wige. Umwana akavuga ati genda shaka gukora sishaka kwiga. Uri muranyumva? Icyo gihe umubyeyi arashaka kugira ubumenyi, uzakore ariko ukora ugize gute, ukora ufite ubwo bumenyi. Urumva icyo arimo gushakira ni icyiza. Arongera avuga ku mubyeyi nanone utarigeze yigisha umwana, utarigeze yiga, yarangiza akabwira umwana ati mwana wanjye nanjye sinize sinigeze niga, genda nawe wikorere byihorere, nanjye ndiho nawe uzabaho, genda ukore. Ariko umwana akakubwira ati sishaka kumera nkawe papa, sishaka kumera nkawe mama, oya mbabarira jewe nige nzakora nyuma. Icyo gihe intego ufite ni intego nziza, si intego gusuzugura umubyeyi, ahubwo ni ya mateka mabi uri mugenda wiyambura, kuko ntabwo uzavuka so yararaguzaga nawe nurangiza ngo ujye kuraguza. Uri muranyumva neza? None wa musaza nunamoya amafaranga ukabona arimo aragenda akabya, ukabona ahubwo nibwo urimo mwinjiza mu businzi, uzagerageza noneho umujere. Umujere ni ngombwa ugerageze. Muzehe rero iyo abonye amafaranga menshi arasinda agakabya, ibyo urabibona. None utangire kugerageza kujya umujera, umuha ibitamugora, umuha ibigenda bituma adasinda. Uri muranyumva? Nurangiza utangira unamuganiriza, umubwire ati muzehe rero tugire gutya na gutya, umwereke ubuzima. Bizarangira agize gute? Kubera inama umugira n'ibyo agukesha, azagenda ajya ku murongo gahoro gahoro. Ariko icyo gihe Imana irimo irareba intego ufite, ntabwo ari byane ngo haya. Hari igihe rimwe na rimwe n'abantu badakizwa kubera kubura ubwenge. Urakoze. Icya mbere ubwo ngubwo wari ukiri ku ntego ya mbere yuko ari ukubanza kwihame rya mbere byo kubanza guhagarara mu mahame y'ijambo. Irya kabiri rero, yego ngaho dukomeze rero kwihame rya kabiri rishobora gutuma noneho wakwatura bigakunda, ndetse ukatura ibyiza umuntu akabyisangamo. Kuko iri hame rya mbere twari tubonye ko ari uguhagarara mu mahame y'Imana. Irya kabiri ni ukurikora rya hame, no kwizera Imana, noneho ryahame ukarikora. Kandi tugiye rero ku rya gatatu rishobora guhita rituma noneho winjira mu byo watuye, waba wabyatuye kundi ibyiza ushaka bikaba, cyangwa se wowe wabyiyatuyeho. Noneho tuze kureba umukristo noneho we abikoze bigenda bite, wenda ukarikora. Uwari umaze ko mu rugero rw'umuntu uhagaze mu muhanda. Yego. Umuntu uhagaze mu muhanda atagenda ntagera yajya. Yego. Urumva? Yego. Hari abantu bavuga ngo turi mu bintu ariko badakora. Ntabwo bashobora kubona umusaruro. Donc guhagarara mu mahame bitandukanye no kuyakora. Yego. Gute? Igitabo ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Matayo. Yego.
igice cyaho ni igice cya 12 umurongo wa 37. aravuga ngo amagambo yawe niyo azagutsindisha kandi amagambo yawe niyo azagutsindishiriza. None aya magambo azagutsindisha utayavuze, azagutsindishiriza utayavuze. aho ikibazo birasaba ko uri bugerageze ukabanza ugakora icyo bita imbaraga z'ibitekerezo. kuko ni watura ibyo utatekereje, hari igihe bizazana umusaruro mubi cyangwa mwiza bijyanye n'ibyo wavuze. Aya ni igihe bizazana umusaruro muke kandi byakagombye kugira umusaruro mwinshi. Imigani 23 umurongo wa 7. kuko uko atekereza ku mutima we niko ari. Nababwiye ko nta muntu ungana n'undi, umuntu angana n'ibitekerezo bye. Rero numara gutekereza uzatekereza n'icyo ugiye kwatura. Urugero, uhagaze aha urimo uratekereza kujya muri Amerika, amaso y'ibitekerezo yahageze ariko amaso y'umubiri narahareba, kuko amaso y'ibitekerezo arareba cyane kurenza amaso y'umubiri. Icyo gihe rero ubwo wamaze kubitekereza ugiye gutangira kwatura, nzajya muri Amerika mu izina rya Yesu. Ubwo muri uko gutekereza wamaze gutekereza n'icyo ugiye gukorayo, kuko niyo ugiye gusaba viza barakubaza ngo ugiye gukora iki, bakareba impamvu zikujyanye, kuko watekereje. Rero uraza kuza noneho kwegeranya ibyo uzasabwa byose kugira ngo uhabwe iki, uhabwe viza. None icyo gihe rero uhagaze muri ya mahame y'ibikenewe. Niwe Yakobo yanditse ibice 2 umurongo wa 14, aravuga ngo kwizera kudafite imirimo kuba gupfuye. Ibyo byose ni ibintu bigendana. Abantu bamwe baratura ariko badahagaze mu mahame y'ibyo barimo batura. Wabyumvise? Amahame kwatura barayakora ariko bakakora bihagaze ku busa. Wabyumvise? Bakatura bihagaze ku busa. Nzaba umukire, urasabwa gukora. Uri muranyumva? Urasabwa kugira gute? Urasabwa gukora. Ntabwo byatura uryamye, kuko nta mugisha w'umuntu uryamye uhari. Gutegeka kwa 2:28 nzaguha umugisha amajya n'amazi. Ubwo amajya n'amazi birasaba kugenda no kugaruka. Kuko mu kugenda ari gihura n'uwo mwiganye akaguha amakuru. Ndakumva neza. Kuko mu kugenda hari gihura n'umuntu nawe ugukeneye ariko yarakubuze, akaba atagira telefone yawe. Mwahura uracyabaho, uzi ukuntu maze igihe ngo ushaka narakubuze, ako kanya akakurangiraho ibyawe biri, ariko ikibazo uraryamye kandi karitsiye utuyemo niba yize. Ari urugero mwigeze mutanga umunsi umwe ku byerekeranye n'ibyo mise nibuka, muvuga ko iyo ziriya abarobyi bahindutse intumwa za Yesu, iyo batajya ku mazi ntabwo bari guhura na Yesu. Oya, nari ya mafi. Nari ya mafi. Yesu yabahaye urugero bijyanye n'ibyo bakora. Yarababwiye ngo mwara abarobyi b'amafi, none umunsi mbahinduye abarobyi b'abantu. Aho nari nshatse kuvuga iyo batajya ku mazi Yesu ngo abasangeyo, ntago umugisha bari kubona kumukurikira no kubona ya mafi, kuko yari afite umugambi. Kuko yari abafite umugambi. Yari ko abasanga akabasanga ahandi, ariko urugero yatanze ntago ari rwo yari bubahe. Yari kubaha urugero rujyanye naho yabasanze. Urumva? Kuko yabasanze baroba. Iyo abasanga ari abahinzi ntago ari kubaha urugero rwo kuroba. Yaravuga ngo wari umurobyi w'abantu, wari umurobyi w'amafi, uyu munsi ngugize umurobyi w'abantu. Iyo aza kumusanga ari umuhinzi yari kugira irinda mubwira ritandukanye, kuko Yesu yagiye atwigishiriza ku byo tureba. Niyo mpamvu tugomba gufata ibyo tureba tukabibyaza umusaruro. Niyo mpamvu nkunda kwigisha amahame y'ubuzima ariko ashingiye muri Bibiliya, ijambo ry'Imana, ku buryo ufata ijambo ry'Imana ukarikura mu magambo, warangiza ukarishyira mu bikorwa. Turimo turavuga kurikora. Yeremiya 5:14 nicyo gituma umwami w'Iteka avuga ngo ubwo bavuze iryo jambo. Ni bande? Ni amagambo yavuzwe ku buzima bwawe. Hari rya jambo rivuga ntacyo uzimarira, rya jambo rivuga uzapfa utyo, ya magambo mabi watuweho.
haravuga ngo ubwo bavuze iryo jambo birabizi ko bayavuze yego ngo dore nzabahindura inkwi ngo amagambo yanjye nayande nayimana niyo mpamvu nakubwiye ugomba kuba uhagaze mu ijambo amagambo yanjye nzayahindura umuriro mu kanwa kawe abatwike wowe amagambo y'Imana azahinduka umuriro mu kanwa kawe narangiza agire gute abatwike aha kugira ngo rero abatwike nuko ya magambo uzayatura yego urugero ari ibintu urimo wibonamo yego ubona bidasaba kugenda ahubwo bisaba kwatura uragerageza uhagarare mu magambo y'Imana yego muri ya magambo y'Imana icyambere ukeneye ibyiringiro kandi bakwatuye ijambo rivuga ko nta byiringiro uzigera ugira ibyiringiro wabitakaje niki wabitakaje kubera ubukene hagara muri Zaburi ya 23 amagambo yanjye nzayagira umuriro Haleluya. Hagarara muri Zaburi ya 23 uvuge ngo Uwiteka niwe mwungeri wanjye sinzakena. Noneho ndimo ndakubwira ya magambo bavuze ijambo kuzaba umukene. None Zaburi ya 23 yego ijambo riraguha uburenganzira kutazakena. Hita uvuga ngo Uwiteka niwe mwungeri wanjye sinzakena. None ukuri muvuga ngo Uwiteka niwe mwungeri wanjye sinzakena urimo uratwika ijambo ryavuzwe ukarikora wari umaze ko mu rugero rw'umuntu uhagaze mu muhanda yego ya umuntu uhagaze mu muhanda atagenda ntagera yajya yego urumva yego hari abantu bavuga ngo turi mu bintu ariko badakora ntabwo bashobora kubona umusaruro guhagara mu mahame bitandukanye no kuyakora yego aha gute igitabo ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo ko bwanditswe na Matayo yego igice cyaho ni igice cya 12 umurongo wa 37 aravuga ngo amagambo yawe yego niyo azagutsindisha kandi amagambo yawe niyo azagutsindishiriza none aya magambo azagutsindisha utayavuze azagutsindishiriza utayavuze aho ikibazo birasaba ko uri bugerageze ukabanza ugakora icyo bita imbaraga z'ibitekerezo kuko ni watura ibyo utatekereje hari igihe bizazana umusaruro mubi cyangwa mwiza bijyanye n'ibyo wavuze aya ni igihe bizazana umusaruro muke kandi byakagombye kugira umusaruro mwinshi Imigani 23 umurongo wa 7 kuko uko atekereza ku mutima we niko ari nakubabwiye ko nta muntu ungana n'undi umuntu angana n'ibitekerezo bye yes rero numara gutekereza uzatekereza n'icyo ugiye kwatura urugero uhagaza urimo uratekereza kujya muri Amerika amaso y'ibitekerezo yahageze ariko amaso y'umubiri narahareba kuko amaso y'ibitekerezo arareba cyane kurenza amaso y'umubiri icyo gihe rero ubwo amaze kubitekereza ugiye gutangira kwatura nzajya muri Amerika mu izina rya Yesu ubwo muri uko gutekereza amaze gutekereza n'icyo ugiye gukorayo kuko niyo ugiye gusaba visa barakubaza ngo ugiye gukora iki bakareba impamvu zikujyanye kuko watekereje rero uraza kuza noneho kwegeranya ibyo uzasabwa byose kugira ngo uhabwe iki uhabwe visa none icyo gihe rero uhagaze muri ya mahame y'ibikenewe niwe Yakobo yanditse ibice 2 umurongo wa 14 aravuga ngo kwizera kudafite imirimo kuba gupfuye ibyo byose ni ibintu bigendana abantu bamwe baratura ariko badahagaze mu mahame y'ibyo barimo batura wabyumvise amahame kwatura barayakora ariko bakakora bihagaze ku busa wabyumvise yego bakatura bihagaze ku busa nzaba umukire urasabwa gukora uri muranyumva urasabwa kugira gute urasabwa gukora ntabwo byatura uryamye kuko nta mugisha w'umuntu uryamye uhari gutegeka kwa 2:28 nzaguha umugisha amajya n'amazi
ubwo amajya n'amaza birasaba kugenda no kugaruka. Yes. Kuko mu kugenda ari igihura n'uwo mwiganye akaguha amakuru. Ndakumva neza. Kuko mu kugenda hari igihura n'umuntu nawe ugukeneye ariko yarakubuze akaba atagira telefone yawe. Yego. Mwahura uracyabaho uzi ukuntu umaze igihe ngo ushaka narakubuze. Ako kanya akakurangiraho ibyawe biri. Ariko ikibazo uraryamye kandi karitsiye utuyemo niba yize. Ara urugero mwigeze mutanga umunsi umwe ku byerekeranye n'ibyo mise nibuka muvuga ko iyo ziriya abarobyi bahindutse intumwa za Yesu iyo batajya ku mazi ntago bari guhura na Yesu. Oya nari ya mafi. Nari ya mafi. Yesu yabahaye urugero bijyanye n'ibyo bakora. Yarababwiye ngo mwara abarobyi b'amafi none umunsi mbahinduye abarobyi b'abantu. Aho nari nshatse kuvuga iyo batajya ku mazi Yesu ngo abasangeyo ntago umugisha bari kubona kumukurikira no kubona ya mafi. Kuko yari afite umugambi. Yego. Kuko yari abafiteho umugambi. Yari ko abasanga akabasanga ahandi ariko urugero yatanze ntago ari rwo yari bubahe. Yari kubaha urugero rujyanye naho yabasanze. Urumva? Kuko yabasanze baroba. Iyo abasanga ari abahinzi ntago ari kubaha urugero rwo kuroba. Yego. Yaravuga ngo wari umurobyi w'abantu, wari umurobyi w'amafi, uyu munsi ngugize umurobyi w'abantu. Yego. Iyo aza kumusanga ari umuhinzi yari kugira irinda mubwira kuko Yesu yagiye atwigishiriza ku byo tureba. Niyo mpamvu tugomba gufata ibyo tureba tukabibyaza umusaruro. Niyo mpamvu nkunda kwigisha amahame y'ubuzima ariko ashingiye muri Bibiliya, ijambo ry'Imana, ku buryo ufata ijambo ry'Imana ukarikura mu magambo warangiza ukarishyira mu bikorwa. Yego. Turimo turavuga kurikora. Yego. Yeremiya 5:14 nicyo gituma umwami w'Iteka avuga ngo ubwo bavuze iryo jambo. Ni bande? Ni amagambo yavuzwe ku buzima bwawe. Hari rya jambo rivuga ntacyo uzimarira, rya jambo rivuga uzapfutyo, ya magambo mabi watuweho. Haravuga ngo ubwo bavuze iryo jambo birabizi ko bayavuze. Ngo dore nzabahindura inkwi. Ngo amagambo yanjye nayande nayimana. Niyo mpamvu nakubwiye ugomba kubagaze mu ijambo. Amagambo yanjye nzayahindura umuriro mu kanwa kawe abatwike. Wowe amagambo y'Imana azahinduka umuriro mu kanwa kawe narangiza agire gute abatwike. Kugira ngo rero abatwike nuko ya magambo uzayatura. Yego. Urugero ari ibintu urimo wibonamo. Yego. Ubona bidasaba kugenda ahubwo bisaba kwatura. Uragerageza uhagarare mu magambo y'Imana. Yego. Muri ya magambo y'Imana icyambere ukeneye ibyiringiro. Kandi bakwatuye ijambo rivuga ko nta byiringiro uzigera ugira. Ibyiringiro wabitakaje niki? Wabitakaje kubera ubukene. Hagara muri Zaburi ya 23. Amagambo yanjye nzayagira umuriro. Haleluya. Hagarara muri Zaburi ya 23 uvuge ngo Uwiteka niwe mwungeri wanjye sinzakena. Noneho ndimo ndakubwira ya magambo bavuze ijambo kuzaba umukene. None Zaburi ya 23 ijambo riraguha uburenganzira kutazakena. Hita uvuga ngo Uwiteka niwe mwungeri wanjye sinzakena. None ukuri muvuga ngo Uwiteka niwe mwungeri wanjye sinzakena, urimo uratwika ijambo ryavuzwe ku buzima bwe ngo uzapfura umukene. Rya jambo rirashya hasigara ijambo riba muri we rivuga ngo Uwiteka niwe mwungeri wanjye sinzakena. Nukuvuga ngo ijambo uvuze kuko uri kwe muri Bibiliya riravuguruza ry'abantu bavuze. Kabiri bavuze yuko abana bawe bazasabiriza. Uragara muri Zaburi ya 37:25 uvuga ati cyambere genda umukiranutse. Ni ijambo Dawidi yavuze. Iryo jambo Dawidi ntakirura rihindura iryawe. Urahita uvuga ngo ukunda kuvuga ngo dusimbuze amazina yacu. None niko bigenda. Ni wowe uriho. Urahita uhagarara mu byanditswe uvuga ngo nari umusore none ndashaje ariko sindabona umukiranutse arekwa cyangwa se ngo urubyaro rwe rusabirize ibyo kurya. Ako kanya rero tuhagarara muri iri jambo wisuzume wumve niba uri umukiranutse. Wisuzume uhagarare muri Yohana 3 urwa mbere rwa Yohana igice cya 3. Hari ijambo rivuga ngo abana b'Imana n'abana ba Satani baribo. Nimurebe urukundo ruhebuje Data wa twese yadukunze rwatumye kwitwa abana b'Imana kandi niko
turi. Iyi mitima yacu itaducira urubanza, ubwo ni hejuru ugeze kuri 19:20. Iyi mitima yacu itaducira urubanza turatinyuka. Nusanga umutima utagucira urubanza, uvuge ngo mu izina rya Yesu, kubw'amaraso ya Yesu ndi umukiranutsi. Amen. Kuko nayizeye. Hahirwa umuntu wababariwe ibicumuro bye, ibyaha bye bigatwikirwa. Uvuge ndi umukiranutsi. Ubundi nurangiza uhita uvuga ati rero dayimoni reka kuntera ubwoba, umwana wanjye nazasabiriza ibyo kurya. Kubera iki? Ndi umukiranutsi uhagaze mu ijambo. Yego, nubwo nasaza, Dawidi yarinze asaza, amaso yatarabibona, sinzigera mbona nakennye, sinzigera mbona ndi umukene, sinzigera mbona ndi umunyamibabaro, sinzigera mbona umwana wanjye asabiriza. Ibyo ni ibyanditswe duhagazemo. Noneho rero nitumara guhagarara, icya mbere cyo twamaze kubika icyo bita iki? Ibyiringiro. Dukoresheje iki? Ijambo. Turagaraho mu ihame rya gatatu ryitwa noneho kwapurika. Yego, ibyo twatuye. Hari ukuvuga ariko hari no kujya gukora, kuko hari ibisabwa gukora. Yego, hari ibisabwa gukora. Bibiliya iravuga ngo Yesu w'igice cya mbere, aho uzakandagiza ibirenge hose hazahinduka. Kubw'izina ryanjye hazahinduka hera. Kugira ngo uwahindura hawe rero nuko wakandagira. Uri murabyumva? Ubwo babwita ubutware bw'abami bw'ibirenge. Noneho ni ukuvuga Bibiliya yo yatanze ubuzima, ahubwo ikintu kitugora ni uguhagarara muri ya mahame no kuyakurikiza no kuyagenderamo. Iyo twamaze kubikora rero ubuzima bugenda buhinduka, kuko abantu benshi cyane tuba mu kirere cyo kwizera gusa. Kuko Bibiliya ivuga ngo umukiranutsi w'Imana azabeshwaho no kwizera, kandi Imana irashaka kukurura kwizera, warangiza ukaguhindura ibyiringiro, ukabibika nk'ubitsa amafaranga kuri konti. Ibyiringiro ukabibana tu. Urabona umuntu ugenda afite miliyoni kuri konti abizi neza ko ihari, iyo ahuye n'akabazo k'ibihumbi 100 aravuga ati nta kibazo. Uzi impamvu azi ko afite iki? Rero niyo mpamvu Abaheburayo 11 aravuga ngo kwizera ni ukumenya neza ibyiringirwa tudashidikanya ko bitazaba. Ni ukumenya neza ibyiringirwa tudashidikanya. Mu yandi magambo, twizeye turamenya, turangije tumenya ibyiringirwa, nitwaba gushidikanya turaguta. Turema ibyiringiro ko bizaba. Habaho kwizera unategereje wihangaye. Habamo kwizera. Wamara kwizera, kwa kwizera ukaguhindura ibyiringiro. Iyo umaze kuguhindura ibyiringiro, ntabwo ubikirwana n'imisozi. Uhita uvuga ati nta kibazo, jyewe mu ndeba ni ndi umuherwe, kandi ibyo ukavuga uri umuherwe nta n'igiceri ufite. We warabyize urangije ubihindura ibyiringiro, kuko uhagaze mu mahame kwemerera kuba umuherwe. Pastor, ariko muri aho ngaho hari uwo duherutse kuganira, umwe mu bampaye ibitekerezo byo kuzagira icyo nkubaza, ashyiraho ikintu kimeze nko kumbwira ngo nzakubaze ikintu kitwa gutandukanya. Gutekereza ukatura ndetse no gutekereza ukifuza. Urugero, wenda hakagira uvuga ati uyu mwaka ndakora urugo mu izina rya Yesu. Hakaba n'undi uvuga ati Mana, icyama nkakora urugo, nkagira urugo uyu mwaka. Abo bantu bose baratuye, batuje akanwa. Ese uwatuye bigafata ninde? Uwatuye cyangwa se uvuze ntazabigereho ninde? Gasubiremo twumve. Nari ntanze urugero rwuvuga ngo icyazama nkagira urugo uyu mwaka, ndetse n'undi uvuga uti uyu mwaka nzagira urugo. Abo bose bahagaze mu mahame yo kwizera ndetse bari no mu byiringirwa. Ariko se uwo bizafata ninde? Ko bose batuye, ariko amwe agashyiramo ikimeze nk'icyifuzo, undi agashyiramo ikimeze nko kwatura. Urumva icyifuzo no kwatura? Kwatura ni ukurema. Akanwa k'umukiranutsi kararema, undi we yifuje. Yesu urumva bidatandukanye? Ahantu ari confusion nuko bose babyatuje akanwa. Babyatuje akanwa ari kumwe mu bitekerezo. Arifuje. Noneho dufata ibyifuzo tubihindura ihame. Kubera iki? Imana niyifuza, Imana irashaka. Kuko Imana ni umwami. Zaburi ya 2, muri abami. None nese ni muri abana b'Imana, kandi nta mwami ushaka ahita ategeka. Igitabo cy'Ibyahishuwe n'abahinduye abami n'abatambyi. Sibyo? Urabona twebwe turi ambasaderi b'Imana ku isi. Ambasaderi igihugu ahagarariye mu kindi gihugu, iyo agize icyo atangaza nubwo ataba yavuganye n'igihugu cyamutumye,
kirabikurikiza. aba afite icyizere ko igihugu avugiye ibyo avuze kizabikora. Kubera iki cyamutumye kimwizeye. Imana idutuma mu isi yari itwizeye, yari izi neza ko harimo ibyo tuzajya twaturika bikora. Usome igitabo cy'imigani 18:20, ururimi nirwo rwica kandi nirwo rukiza, abarukunda bazatungwa n'icyo ruzana. Igitabo cy'imigani 12:14, imbuto z'ibiva mu kanwa k'umuntu nizo zimuhesha ibyiza, umuntu wese ahabwa ibihwanye n'imirimo y'amaboko ye. Urimo uranyumva neza? Ni ukuvuga ngo ugomba kwatura, nimukura ibishimwa mu bigawa, akanwa kanyu kazaba nk'akiki. None se Imana irifuza? Imana iravuga bikaba, yategeka bigakomera. Impamvu yifuza ntabwo afite kwizera, yahinduye ibyiringiro. Nyine no mu rusengero turavuga ngo tugiye gusengera ibyifuzo, kuko ntabwo abantu baragera kuri iyo level yo kwatura. Kandi kwatura twe niyo twatuye tukavuga ngo mu kwa 12 bizaba, ntabwo twebwe, ntabwo iyo bitabaye niducika intege. Oya, ariko ushobora kubivuga gutya akahita hagira nk'umukristo byumva akavuga ati kwifuza burya ni ntago ni kwifuza no guta ibyiringiro cyangwa se ni nk'icyaha. Ari ushobora guhita byumva muri ubwo buryo. Ntago abantu bose nta mwana uvuka ngo ahite nta mwana uvuka ngo uhite umuha amagufa. Ubwo ntituzongeye kubwira Imana ngo Mana ngo turifuza gutsaye tuvuga ati dutegeke mu izina ryayo. So kuko n'umwana ajya imbere y'umubyeyi kubera atarisobanukirwa, kuko ataramenya uburenganzira afite, yajya imbere y'umubyeyi akavuga ngo daddy ni wamaye, akamusaba mu byo yahawe. Hari ibintu musaba mwarabihawe. Urimo uranyumva neza? Hari ibintu musaba kandi mwaragize gute, mwarabihawe. Uzi kugenda ukabwira so ngo wagiye umemba mu rugo kandi so ari we yirirwa akorera. Ikibazo ni ukutisobanukirwa. Abantu bamwe ntabwo turisobanukirwa. Bibiliya avuga ngo musabe muzahabwa, gusaba papa nta kibazo. Mukomange muzakingurirwa. Urumva icyo kintu, mukomange. Ntabwo Bibiliya yavuze ngo mugume inyuma y'ukubita. Umwana w'iwawe nuko wenda we nta mwana ugira. Umwana w'iwawe ntabwo araza ku rugi. Iyo urugi rudakinze araza akahita yinjira. Aba yinjira wabo. None se umukozi w'iwawe yari yazaga agakingura akinjira? Wenda umukozi uramufite. Ntabwo yabitinyuka. Yabitinyuka. Yarabanza agakomanga cyangwa se akanyandikira message. Kubera iki? Ntabwo ari umwana mu rugo. Ubwo se yakomanga yakwinjira mu cyumba cyawe? Oya. Umwana we nibyo wahita niyo mwanze gukingura arakubita ate mugira vuba mukingure. Uzi impamvu? Ahajya arahazi, arabizi ko ari iwabo. Yego. Wabyumvise? Ntabwo arinda ni iwabo. Twebwe rero Imana ni data. Imana ni data, ahubwo nitumara kuyishurirwa. Haleluya. Amen. Pastor, tusa nk'abagana ku musozo rero, ubwo no turagira ngo utwereke umukristo watuye, noneho n'umushumba cyangwa se profete watuye, byo bihurira hehe? Dusoreza aho ngaho, no tugigire part 1, part 2 izaze no nyuma tubereka byose, no wa undi wa mushumba watuye ku ntama ye, uko bigenda, ya ntama nayo yatuye uko bigenda ku buzima bwayo. Nicyo gice tuzakurikizaho. Icyo gihe twinjira mu bindi byanditswe. Kuko urabona impamvu twinjira mu bindi byanditswe, bamwe bageze ku bintu, abandi bagira abahanuzi. Ako kantu rero niko nari nkeneye, ahubwo niko muhise muza. Urumva hari abantu nanone basigiwe ikintu runaka. Urugero, iyo umuntu nk'urugero nk'umushumba cyangwa se umupadiri, umupadiri cyangwa se umushumba, hari ububasha bahawe, babuheshejwe n'iki? N'ibiganza barambitsweho. Babuheshejwe n'iki? N'amavuta basizwe. Urumva na Yesu yafashe intumwa aziramburaho ibiganza, azihesha umugisha. Aravuga ngo nimwake icyo muzahambura mu isi no mu ijuru kizaba gihambuwe, n'icyo muzabohora mu isi no mu ijuru kizaba kibohowe. Abo muzababarira ibyaha mu isi no mu ijuru bazaba babibabariwe. Icyo gihe niba abaposo, niba yararimo ahesha iki? Umugisha. Urimo uranyumva? Niyo mpamvu iri nayo igera ikavuga ngo twubahe abatuyobora. Urimo uranyumva? Rero niba Bibiliya ivuze ziriya ministere 5, bamwe yabagize abigisha, abandi bagira abahanuzi, abandi bagira abaposo, abandi bagira abavuga butumwa. Urumva ari umuntu ukora ikintu yarakigizwe yarabaye cyo. Hari nabo umwuka w'Imana azaho. Yego. Bakagikoreshwa. Yego. Urimo uranyumva? Ari nabo umwuka w'Imana azaho, yarangiza akakibakoresha. Ariko hari n'abakigizwe cyo, bagisigiwe. Urugero,
nka Eli yari umutambyi. Eli urumva we akanwa k'ubwabyo yarasizwe, nicyo yasigiwe, ni nawo musozi we. Yego. Ni ukuvuga ngo we yasigiwe guhesha abantu umugisha. Hari abantu basigiwe guhesha abandi umugisha. Uwo mugisha ukaba ari umugisha w'iki? W'amagambo. Reka mbigusobanurire, wenda reka tuze gato mu isezerano rishya. Urumva niriwe mu isezerano rya kera, mu isezerano rishya niho nakoreye cyane. Reka nze no mu isezerano rya kera wumve. Wazakwinjira mu isezerano rishya muri iryo sezerano ku gice cya 2. Si bya byiza kuko abantu barategereje, basitegereje aya. Nagira ngo duse n'abasoreza aha ngaha, hanyuma ugire nk'amagambo watura kuko tumaze kumva nk'umutambyi. Umutambyi si ndamuvuga. Mu kanya kuko hari abayisizwe. We ari kumva ntabwo uza impamvu ikibazo muhura nacyo. Mukunda kwakira ijambo mutarabanza gusasa. Okay. Nindamuka natuye ntabwo uri bumenye akanwa k'umutambyi icyo ari cyo. Ahubwo nyemerera uyu munsi tuvuze ururimi rwawe ko ari ibintu ushobora kwiyaturaho bikaba. Yego. Reka ahubwo ikiganiro kizakurikira tuzavuge akanwa k'abasizwe. Yego. Tuvuge abantu basizwe uburyo Imana ibakoresha. Tuvuge n'uburyo abantu bagomba kubizereramo. Yego. Imana ikakora. Noneho ibi ngibi nibyo byababera byiza kurenza kuba kano kanya nge nakwatura. Ni natura n'ubundi birakubera nk'ibisanzwe. Kubera iki? Ntabwo urasobanukirwa abari bo. Numara kubamenya, aleluya, ukamenya ko basigiwe kubohora ubuzima bwawe. Oriya bashaka yaba. Numara kubimenya, uratangira witegure noneho uko batura ijambo, ubuzima bwe burabohoka. Gira amahoro. Prophet, gusoreza biba bigoye bitewe nuko abantu baryohewe. Uraza no kwibona muri comment abantu baba baryohewe banezerewe cyane. Reka bazabonamo n'umwanya wo kutubarizamo ibibazo kugira noneho biradufasha. Biradufasha kugira ngo noneho tubone iki? Tubone ibyo tubasha noneho tubona ibyo dutegura. Yego, no banabashe no kutwandikira kuri no nimero iri hano munsi. Bajya baduhereza ibyifuzo, ibibazo n'ibyo bashaka ko tuganira kugira bizajye bafasha mu buzima bwa buri munsi. N'ababasha kuba banyegera cyangwa se undi wese baze kubiduhereza tubiganire rimwe. Baze no mu materaniro live. Baze mu materaniro live. Mwaba location Uya ayangaya yanuza ya live. Okay, bazayibaza kuri channel yacu ya Prophet Ernest NYIRINDEKWE. Ubundi tubane nabo tukira n'amateraniro kuwa 4. Kuwa 4 kuva saa 5 z'amanywa kugera saa 2 z'ijoro. Nazarene Igiporoso. Nazarene Igiporoso Ingaruka inyuma ya SP yo mu Giporoso rwa Feruje, ndetse n'amateraniro ku cyumweru kuva saa 10 kugera saa 2 cyane. Turabatumiye bakita icyumweru cyo kuyoboza Imana inzira. Yego. N'uwa 4 Ezira. Tukagira n'uwa 4 w'ibimenyetso no gukira indwara. Ari naho abantu benshi batanga. Aho ni nawo turi buze gusobanura akanwa k'umutambyi gakora gati. Yego. Haleluya. Ni gute ubona umuntu akoza umuntu ikiganza, yakoza umuntu ikiganza akakubwira ngo nagiye kwa muganga biranga, none umugongo n'indwaye imyaka 38 urakize. Ubwo n'ububasha buri muri mwe. Ariko ubasha kujya mubasha kubukoresha nuko muri bubwigishwe mukamenya uburyo bukora. Amen. Nimwanyimira tugasoza ko mbakunda bene data. Reka dusoreze hano. Imana ibaho umugisha. Ibyo njya numva bavuga ngo wahuye nawe ntajya arekera kuvuga kwera ibiryoshye bibavamo. Ni bya Yesu n'uwahuye na Kristo. Amen. Twashimire yakwa Prophet Ernest. Imana ibaho umugisha kandi ibibavamo bitugeraho niko dukomeza kubohoka. Murakoze cyane. Amahoro y'Imana n'abane namwe bene data. Mukomeze mwakira imbaraga z'Imana zikomeza guhindura ubuzima bwanyu, kandi ururimi rwanyu rukomeze rusenye kandi rukongore. Mwakira ibirere bidasanzwe, mwakira umugisha udasanzwe, mwakira icyubahiro kidasanzwe. Uhereye umunsi ukageza iteka ryose amateka yanyu nahinduke. Ni mu izina rya Yesu. Amen. Amen.